Hari kiri kumbwira ngo izi ko abagore nta bwenge mugira koko. Ira konfokasi irara kumeza wageze no butumire bw'ubukwe batwoherereje. Kuba nkubajije ibyo byonyine ukinyumbwira nabe. Ubuse nijye wababwiye ngo bayikohereze. Eh, uretse turebe ko urongera kuyiraramo none. Nase iyo komplikasiyo niyo kuvuza umwana wacu ngo mbimenye. Iyi nzu bagiye kurara bayitejeje ntabwo kuva uyu munsi ntabwo bizagereje batarayigurisha. Ubwo se mubayiteze umwana ari kwa muganga? Eh. Amaze itenje ku bitaro nta mafaranga y'umuto dufite ntacyo urumva biragenda bi. Wowe nuko muhamba byarangiye. Ngo ngwiki? Bampambira umwana. Muhamba. None arava ku bitaro bigenze gute? Ngo byibura mbwira icyo ndakora. Ngo ndagiriye inzara nawe untera amagambo n'ibiki inzu yanjye dore bagiye kuyigurisha notanye no kuzana ngo iby'abana bi. Umwana ari mu bitaro. Dukinga ngo inzu ngo bagiye kuyigurisha. Nese ngira ngo nkore iki? Oyambwira ngo nkore iki? Ubundi sawe ikindi kintu wamara ni iki? Imana aragurishije ibiki n'ibiki dore mu nzu nta n'icyo kurya kirimo nawe nabura cyane. Wowe ntatekereza. Yamara ubwenge bwari bwiza. Yemgimenyera ngenyine. Ubu warabugize narabubonye. Uryamanya mugira gutugira gute ibiki n'ibiki nkugure birahe n'ibishyimbo inyama n'imiceri ibiki n'ibiki none ubu si ufashije. Wanyumve se nta kintu ngo wenda mwagira mu nagurisha ndaturebe ko twarengereye inzu. Shiri watuje. None nari nkubonye se ubundi ntabanza kugutuburira so hano twamenyaniye uri kumpigisha polisi zose ngo ibiki n'ibiki ngo ni umuntu ujya amafaranga baramubwira se ko mbere wicaga ugakiza si byo buri kimwe cyose ushaka kugagikora nta kuntu twabisubiramo kandi byadutunga dasoze kambuca umugongo ngeze ngo ntago byakaze mugabo mwiza arumva nkubwira ntitekereze naguhaga kandi dore twavuze umwana neza urumva umwana wacu agakira ikintu cyose twakeneye twakibona ntabwo tuzemera ko inzu biteza cyamunara ayo mafaranga ntituyabona tujya kwishyura imyenda turimo kandi umwana wacu avurwa urumva atariyo nama y'ingenzi aho isumba izindi nubwo ziri kumbwira ngo nta bwenge ngira kuzi kare byo tekereza neza ariko nawe wibuka ko cyagiye ubwa mbere tujyana si byo cyagiye urabizi ko nta n'ubundi kugira tugitumere wenda twubake n'iyi nzu urabizi ko nyine nawe twajyaga tujyana ntabwo najyaho ngewe nyine nawe ugomba kubimfashamo ngo bose badufashe urumva byagenda bite banca umugongo ngewe none uri kugira ngo banca umugongo ngewe nyine tugomba kujyana nawe ugomba kubimfashamo ariko rero iyo niyo nama ya Kigali iyo nama ndayemeye ariko none tugomba kujya arega bura akenshi ntabwo bazi ko abatuguze babagore bahamwe kandi ubwa mbere wabonye ko twabikoze neza iyi nzu yavuye he inama ni niho bindi niho twayikuye ntabwo bagomba kuyitwara rero egeka igende yirata mugabo mwiza nta kiza nko kugira umugabo nkawe gira vuba gira vuba tugende dore twigende ubundi baratwibamo icyasigaye n'iki nta kintu turimo ariko rwose ugire vuba ubugero karabiye kuva kare nawe rwakaraba subura cyakora ikima ya mutara mwitogonjora amuvaga mu byimbo aha nuko sha ariko nawe uracyari muto kujurishirijwe ibyo bikote iri kote se bintwaye iki nicyo ni nantwaye ariko umva ngo ino nguje kunkotereza muhara muri nyansibura ubu nkotereje y'amafaranga tuzana ayo mafaranga nihute ndi kubona wajya n'imvura igihe ubu se wakarabye akaguru kamwe ariko noneho narabwowe ubu se uri guhora ubu sizo koko izo nkweto urazinyuza he ntose ko n'isazi he abagore ba gitifu ko barimo bose n'ubundi ndisazi ariko n'ubundi ndayafite ariko washobora reka kwigira imfukuri amafaranga ugira ariko no ku
Mfite iki? Nonese kamuba ehe. Muri 20 si nonese ntagane amafaranga ufite mu nzu. Amafaranga agurishije bitoki se amafaranga twagurishije ranzoga gaturutse. Ubwo si bishimbo byose nagurishije mfasha. Nje gushaka gande mu nzu. Je nombarira amafaranga mu ntoki wa mugabo. Ubwo uguru kugiranya guya jana. Ari command eh. Ubwo zuba ntabwenge ngire. Aha. Ze muri cyagicuma da. Ahubwo siko nayibagiwe ntumaje kuyatumuka. Ambwira ngo ijana nashize hano ku meza rigiye he. Ijana se kandi ko nsiko mu mafaranga twagurishije tutagurishije mu biceri by'ijana igihe ijana rigiye. Mbonyeho Venice. Wese ntuzaje kuko. Ubwana gusa igiceri nko nje kugura umunyuka yanye mati 10 none ubonye Venice. Iramanete se yasigaranyera. Ariko nyiramanete yaragowe. Ibyo bitoki buri gihuzaga urugo utaka yakwibyagize ariko ngo yakwi nzanira karagacuma cyangwa kihore ndigiraye ahubwo gira nyaruke aha nzaba ndareba wa mugabo w'igihumbi ko kurukubana mu 2019 waza no ngira singaye amafaranga cyose akaneza no ngira ngo makoti ariko vira mu mufuka none urukona nari gukererwa reka reka shaiba witunze wumve Ishaka ryanyu ndarize. Reka nkurebe uguru kugira ubona yunywa sha. Oya muna nawe. Uguru kugira ubona bishana kwa gisuku suku cyangwa kwa zamara. Ariko niza niza maje kukudunda ubwo. Ahubwo nuvanye unyere kwa jamara. Eh. Akumere icupa. Mfa kuzana amafaranga. Wowe isaka hose hose urebe nyine ibyo ntambwa binandeye. Wasanga wayashize no muri zino karuvati wambaye singagara ayagonaga agabo gihoreye tur ariko muri 2019 aya yose amwe ni 2020 none ayinyungu ayingoboka ntago sikoraranyije reka shano kirane kiragitoki n'imbore mu kirara kijana wewe unyire kwa jambo nakuzi amatiti yawe kanda nyibarira Je suis là. Kanda gen. Kana mutsige iyi ntebe yanze nana isigano. Hoje hari kubura minota. Asanga barusutse mama. Manzara kubura minota yata. Ariko we. Ubwo kangenda ariko mama. Ziba. Buretse ariko. Ibyaho ndaza kubisubiramo. Aha. Mama si none huza vayo. Je suis un peu plus jeune.
kibazo cyica ubwo umwana wanje ubu arise yashika bamuhamagaye umuturanye arambwiye ati bagiye kumubaga none ubwo ndi kugira ngo wenda ndebe ko nabona amakuru numve mbese uko gahunda zihagaze ubu nta n'udufaranga nari mfite ubwo niba wenda hari hari mama yenite nende kugira ngo ntizeho gatora yose ninjye muntu ubonye ufite ama yenite mwizi karitsiye zose yanyene kwa rubwa uburyo bwo kugira ngo nkubaze kuko nabona umuntu w'umustari ntawe ntabwo abura ama yenite ubwiye ko umwana ubu wasanga barangije no kumubaga bakaba bategereje amafaranga usibye wenda ko kandi warege twazana uranka kugura akantu mana kandi nawe byanakuba umugara gusa turi kumwe da kugira vuba umereze Halo yego nyine ni umuntu nari ntiyamaye nite ahubwo ndi kubabaza ngo aho ngaho se yashika bigeze bimeze bite nyine uwo mwana byagenze bite bamukuyemo umutima reka da ayo mafaranga y'umutima ndayakura he miliyoni zingahe zirindwi we data we ubu niri yasambiragiye rero icyo kigore cyageze aho ngaho se basi ubu ni weho ubundi si w'umukiriya wo kugura abana mukura umukiriya wo kugura haranda mukura hera nyine uwo mukiriye ngiye kureba uriya mugabo nibanga ari we tu rebe ko ari wari ukumpa makeya yari ari kumpesha eshatu n'igice gusa ariko nta kibazo ngiye kumureba mu minota nk'ingaho araba yampaye yari kumpesha eshatu n'igice ariko ngiye gupfa kuyafata noneho kugira ngo umwana apfire aho ngaho se yego iba uhari mu minota itanu ndaba nkugeze ngiye gufata indege umugabo ko yacecetse se amayinite gicumwe rumba naguze ubugashize ra asanga njyane na agatelefone ariko ndi gucumbira mu izi minsi Je suis venu à la maison. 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 Nani birenge ndi kubona ya mugabo kutwahangana anjane telefone nta mugabo ariko muzi hehera ndabaza aramukaritsi yaba byakunda duturanye hari hamwe mwisi bimwe yako telefone yanjye yayiheze ibyo yakubwira byose niduhura turagugumbana nubwo nari kubwira byose ntabwo yanjyane na telefone Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps.
numara kuyasiga nyine wowe usimbuka uzane abo bakoze urukumva kandi ukubona bwakeye igihe urazira cyose ukore ariko se ubwo ntago urukunyo ndi gukosha se gute wowe wahubwa uramara iminota ingahe ahubwo ni wowe urankereza kuko ngiye gusigara nicaye hano none se uvuko ko mutuma kurukunja ubu ngo sigira amafaranga yabandi naringiye gukoteza nindangiza nyaguhe ngo ubone se murangiza gukoteza sanga turangizaga gukoteza saa 10 ubwo rero kanwizere umva nyine umva ukuntu bimeze no kuvuga ngo murangiza gukoteza saa 10 ahanga akazi karangira saa 9 ubwo ahubwo se umugabo wafite akazi umugabo wanje rekana umuhinzi nyine mu rugo nta kazi tugira yashobora guterura isuka se nyine ku buryo yacu kuraga akarema yabishobora ibindi kubona bitagoye yabishobora yemwe no yabishobora dore rero ahubwo dore woguye muri promosi ni ukuvuga ngo byabihumbi 10 rero kubera ugiye gutangira saa 4 sibyo ni ukuvuga ngo na n'ubundi we na n'ubundi rya 10 urabo mpaye na n'ubundi urarisubirana uraza kuri hemba ariko icyo nshaka ni ukugira ngo ayo mafaranga yose yasiga kugira ngo ugire icyizere nawe mvura bizi ibyo bihumbi 10 sinabihomba uramugabo nashaka nyici ntabwo ari ukubihomba ahubwo urabyunguka biri yongera kwa 20 nta kibazo njibye nta nubwo icya mbere sinizi ntabwo ndi no kubisobanukirwa njye nta urasanga ndi hariya nicaye hariya amafaranga kanze nyakubarire nyaguhe shiramo n'ibya bitanu nta kibazo umva ngombe nyakorere ariko amafaranga 500 gusa baruzuye za aruje yabara n'ibihumbi 20 weho simbuka umva ndaje simbuka nk'ingeragere simbuka nk'ingeragere ubangu igicucu cy'umugore ndakwemeje sha ntabwo nemeje bati nayo ndayatsindiye mama cya kigore carenze ndikubona kirenze ahubwo kangire mvana ba nyiri kinombe batansanga bakajyangiye kubibira imisu akada akazi akazi se nakanga akazi ryawe ngo tuje mu kazi ariko si cyambere wowe si ukubona akazi hari ibintu ubamuye mu rugo ngo tuze gukora ntabwo waze bimbi umva mbabwira rero mwamagore ubundi baraduhangaye nyine nje mu mwanya mvuge hari ibintu icyambere mu rugo nako twakerewe urukumva yavuze ko saa 6 n'ibitatu urukumva kugera saa 9 ngo ni ibihumbi 10 ese ubundi uwo mu bosi ameze ati uwo mugabo ni umugabo unanutse muremure yari yambaye agashati k'umukara ntabwo kumugose ukoresha hano ugaha muzi kabyo wowe nzagukomeranya ahubwo ni munini ntabwo ameze gutya uyu mutsi nta nubwo bakora uyu mutsi ni ku isabato kandi ku isabato ntabwo bakora none se ewe kakubayeho ahubwo wowe urahe we wawe aga ntabwo uyu mutsi bakora bakora ariko mana abagore bubu barasaze kwera umugabo gutume guhaha wewe bihumbi mwangaye mu mukazi ariko nana ta aja pami mbuka yewe wewe ya ni shubuse ayo wewe ya ni reza ubuse buna mubwira ngo iki mana ubihumbi bene Yeah.
Machine, na camera, yeah, shot, quite yet, quite, yeah,
kandi bawe kamera zirahenda ye bawe nuko byinshi kinimba kinimba yakobe mbere gikego rye esha tuambe eh mama dari biko rwe nyende ndikure kare kumva wajya tisu tunagaruka nyende ndikure kutuka nagaruka Je suis un peu plus de temps. Abona kinatsinze mu kabari ngo cyagiye gukoteza. Ufunguzo gose ko ntago. Cyasara umuntu araza hano. Baragira ngo ndatirimutse cyacara cyaboromana ndi kubona ntacu. Awapfa kurujegeza. Banze nkirebe. No couvent d'âne. Oui, vous avez un gars. Allez, mais on vous aime. Vous voyez comme vous voulez. Vous voyez un homme comme ça. On a contacté Nikaï, Fugenda, tu connais le nom de la Haye, ou avant de voir ce qu'on a. Namanou, il y a de Hama, Franga, tu connais le nom de la Haye, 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 tabonye amafaranga waduha na telefone nta kibazo tukayigurisha tukabona amafaranga yo ku murwaye akeneye telefone nyine urabona ko nitwe turi kukwereka ya nyine nawe urabyumva turi gutinda nyine buri rugo ntarwo turi gutambukaho buri rugo rwose kinya tunyonya tubwira ikibazo cyanyu na amafaranga muri kuzana nenga amafaranga muri iyi minsi reka tubyoroshye ni ukuvuga ngo ikintu cyose cyavamo amafaranga ufite n'inkoko wayimpa ntaje nuko kugera ara mu mugi nkayigurisha ayo mafaranga nkayajyana ku bitaro
mfite ni hen. Yewe musanze mfite utudodo nitwo twonyine mfite munsi y'urugo. Ndabarwaye bako bitara nago bari kuzikunda nago bari kuzikunda muri iyi minsi. Ngo dodo bari kuzanga. Bazanze bakobye ngo ntabwo bazongera kurya dodo ngo. Murwaye akeneye utuntu tumwongerera amaraso utuntu tw'imboga. Ntaho kuko bari dore mfite dodo hano munsi y'urugo. Mundi se gute bazanga dodo zo muri iyi minsi zo ziri kuva hehe wa mugabo. Ariko rero mabuja za muri mara bavuga ngo mufasha bababaye. Ibyo bintu by'abantu baza kwa kubufasha bigize abantu b'Imana simbikunda ari cyo muzahabwa namwe mugera mu bwami yeho wambwira ariko ntuzane ibintu nagenye tugukeneye uko nagare wambira tuje gusaba ubufasha rega yebo uru rutonde rwose ni abantu bose nawe twa bano soma sinize ariko rero niba mfite mfite utuboga twa dusoroma niba ari nayo mafaranga mukajya kutwigurishiriza nese ubumbura icyo ntanga kandi mfite utudodo sina radio mufite Nkuko zanje ziri gusohoka. Yo kuvuga iradio. Iradio si umurwayo akeneye amaradio. Iyo kugurisha umuntu akabona ibyo gufasha abarabaga. Nabaga bamwe muri kumpatiriza kandi nababwiye imboga nazisoroma nkaziba ariko nta mafaranga nta n'ikindi kintu cyangwa amafaranga kiri hano. Ndeba ni karita dore ngi. Ibyo batakwize ntawe nkagutse dushaka kutwizera tukwereka icyaha kazara numero yanjye urumva. Karita yawe ikarita ni yibikira. Muranga mwiza. Ye no muranga mwese. Iyi karita se ko mbona ari umugabo rega mwabonye mbabwira ngo sinzi gusoma. Nibi nabibonye di. Yego ni umugabo wanjye. Asoni muri gusherishera barwaye se. Urugo ndi ko ara kintu kirarovamo twigende. Imana izanaguhana wowe. Yego. Izama izahana mwebwe. Uri ku Imana umurwayi ndi kubona ufite ibintu munsi. Ufite amadiyama ufite amazabu. Ubu bashoreranye inzara yabisha urugo rwabananiye. Mwebwe iri kujya gusabiriza. Twa twabuze icyo dukora ku buryo tuzi wawe. Muri uri gusherishera ibiki abarwaye hanga. Babaha amaradiyo babaha inkoko babahe ihene. Nibyo rwe ntagari. Mujye kuziteka mo gushe. Nibyo barwaye ntagari byacu turakwiye mu. Mama shen. Nimba nitaje. Nimba dashoboye kintu azaba kudashoboye mbere. Mvira mu rugo tarutera n'umwakumata. Mwaku. Mwaku umva. Mwa buri cyo gukora mugashaka Hey. Hey. Madam, we are me. Hey, Fred, we now tell the Mariannura, the Rupas. Even Suko with the Shinga, a poor Vira Murugo, Vira Murugo, Madame. I shall go high and I need to Zamura, the Rupas. Aya mafaranga rwose sanga cyagiye kunyimwe cyo mose ko none aragira ngo sinzi ko ntumeze dore rwa rusaza aba nta kuntu twarwemeza cyagipfunyika bakeza uragifite sumbo nagisiga cyane cyo nkwemerera ntukibagira ntango nagisiga uno nkwereka buretse kumana ukizima ipokizo Ewe tata we ahubwo se cyo bakibonara ngo basanga kiri ku rwimwe sha Ewe tara gera Umbas Kazane shana ina yapangi bino tujye kugabanira hano ku ruhanda ariko dore na amafaranga gusaga yuzuriye bazana jana Sana shan. Oh, you bawitons, Mazay, bawitons. Where Mazan, I do care. I do care. So wounded the Kamovas. I am a Franca Senior Toraburi. The Kashata and the Kuyari. Hey, I tell you, I have a Sani way at all. I request I don't need Jeragan Gomura, but so. I was saying, Where? Reka singande ku. Echoza na banyafashe. Ubu yafashe. Yasa. Musa. Urayam. Ari kari ka.
Wareka tukayagabana kwa nini? Na ya mituweli. Yeye, ukabawa